baye mu gihe wumvishe ko yongo yamaze gutabwa muri yomba zize ibiriya bikorwa bitandukanye yagiye akorera aho ushaka no kujya kurega umuntu nago uba wifuza yuko baramufunga nane ubwo uzi ko uwo baramufunga uzi ko baramubaza n'impamvu bamukubarize yego nakaba yavuga ati ndakwishyura nago uzi ngo baramufunga wowe uzi ko ari ibintu byoroshye nyine bitaragera kugo gwego maze urabyutse mu gitondo atireka njye kuri ribu njye kurega uyu mugabo yego ubwo wageze ubwo bakubwiye ngo nako nabyutse nateguye kujya kumurega nabyutse twaravuganye arambwira ati noneho amafaranga yawe uze nyaguhe mageze arayanyima yakubwiye ati ngwino nyaguhe ati ngangwiyo nyaguhe mageze arayanyima ayanyimye rero mpitira kuri ribu Yes, reka nange busonze bifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse nkomeze mbifurize gukomeza kuvuga neza ndetse no kugira ukwezi gushya cyangwa se ukwezi kuzuyemo ibyiza cyangwa se ibyifuzo byanyu bizabimamo nkuko mbyifuza cyangwa se nkuko nawe byifuza bizatubere imamu aka kanya kuri kamera zacu muri kubonaho umugabo ufite umusatsi mwinshi wiyogoshesheje bayita ordinary wambaye agakote keza bamwita bugingo bugingo benshi ntago mwamumeye cyangwa se ntago mwagiye mubona muri kamera cyane kubera ko yavuzwe cyane cyangwa se yamenyekanye ubwo yavugaga yuko yagiranye ikibazo no witwa Apotre Yongwe uhagarariye ikitwa Yongwe TV ndetse uyu munsi wabashije kuba yaburanye ndetse akaza guhabwa igihano gisubitse ndetse akaza gucibwa amafaranga agera mu 750,000 azatangwa uyu munsi rero turi kumwe n'uwitwa Bugingo wagarutse mu kirego cye aho byavugaga yuko Bugingo nawe yamuhaye amafaranga akaza kutubahiriza ibyo basezeranye Bugingo umeze neza nawe ndashimira Imana naye nangiye mvuga uriwe cyangwa se uko byakugendekeye ariko muri make yawe byo byose wenda wowe ufite ubuzima cyangwa se ufite uko wahuye na Yongwe Yongwe mwahuye gute Yongwe twahujwe na telefone duhuzwa n'indirimbo nayo nasohoye maze kuyisohora rero yumva yuko hari icyo yakongera haka mu bufasha akatugasonkaba nakora n'izindi bikazagira ubwo bigeraho nyine yego icyo gihe umuhamagaye wari uri hano i Kigali cyangwa wari uri aho wari utuye cyane nari ndi mu ntara ubusanzwe utuye agana he noye Ngororero urifashe mu gitondo cya kare avuga ati reka mpamagare Yongwe wari umubonye ku macano cyangwa ni kuri televiziyo y'ubusanzwe ntabwo ari njye wamuhamagaye niwe wamamagaye yarasanzwe akuzi wowe yego ye yabonye indirimbo yanjye aramamagara akubwira ngo iki rero ambwira ambaza uko nyine mu kibazo cy'ubuhanzi bimeze ambwira ko ari imvune ambwira yuko aramfasha nyine nawe ati aya mahirwe nago nangiyitesha nago abone umuntu ari kugufasha ngo byange mu bintu yakubwiye ko ashaka kuba wampa kugira ngo agufashe ubwo ni ibiki yabwiye ko agiye kumfashiriza ubuntu nta kiguzi hako nyuma yaho aza kugira icyanyaka anyaka mu mafaranga yo kuba yo yababyinyi y'iki bazakenera ibintu mbese udukoresho duciriritse tuzakenerwa ariko n'ubundi turimo amafaranga ambwira yuko ibindi byose azabyikorera utwo ngutwo duciriritse ari twowe ari two ngomba gukora ibindi byose akabyikorera ubwo mu gukora indirimbo ko aba arimo kujya kuri codinga ibyo byari ibye ubwo nabyo nibyo ari hakwemere nyine nko kugufasha yego ubwo nyuma yo kuri coding abagomba kujya mu kore video ibyo nabyo byari ibye
Eh byaribye. Nese ubwo yemu uko watekezaga cyangwa se uko wiyumvishaga umvaga ko umuntu yagukora ibyo bintu byose nakiguza gusabye kandi mutanakira umuntu apfana ukumva ko bishoboka? Numvaga ko bishoboka. Cyane ko nawe haraho twaganiraga akambwiraho inyungu ye izava. Niyo mpamvu nabyemeye. Ikintu se cyo kuzanamo ikitwa amafaranga byo byagenze bite? Nyine yamaze kumbwira ko agiye kumfasha nakiguzi arangije arambwira ati ariko nk'ababyinyi ndumva ari we wabishyura ya ndumva nge bo atari nge wabishyura mfite kwishyura ba cameraman nkishyura studio ariko ambwira ko studio ari nize aba cameraman arabe arambwira ati nagi cyo nza icyo nawe wamfashaho yego ati nawe washaka uburyo wakwishyura nk'ababyinyi bazaba ari mu ndirimbo nyine numva yuko ibyo ngibyo byo byoroshye ubwo yakubwiye ko ababyinnyi bashaka kuba batwara ngahe nago twigiye twaragenekereje ahubwo ati byibura n'ubumaye nk'ibihumbi 500 kubabyinnyi gusa uho yati hari n'utundi tuntu nanone tuba tugomba kuzamo nk'imyenda yo kwambara mu gihe muri ugushotinga ibintu nk'ibyo nyine nawe ati bino bintu kuko ndumva ari byo ukora mu mufuka uramuhereza ndamuhereza wamuhereje ibihumbi 500 ngahe 500 byuzuye 500 byuzuye nanya ndiko nta masezerano bara nyine nawe nkuko bivuze nagize amakenga ndavuga ati umuntu twabanjije tukandikirana tukagirana amasezerano turayagirana amasezerano turangije kuyagirana nyuma yaho rero niyagira ikintu akora mu byo twavuganye niyagira ikintu akora ahubwo anguza andi mafaranga 2.5 yiyongeraho ambwira ko ahuye n'ikibazo ndayamuguriza ndangije kuyamuguriza birangira agize ate agutereranye anereranye byose arananyambura byose ubwo iyo video se ubwo yarakozwe yo cyangwa se nta kintu cyakozwe mbonye rero nta kintu kiri gukogwa kandi mbona na kontara twari twagiranye yarangiye ngo navuga gatireka njye kumurega njya kuri libu njya kumurega mu kirego watanze cyangwa se mu byasomeye mu rukiko hagiye hagarukamo yuko ngo yerera kwemeye ngo n'ibijyanye na promotion ngo akubwira ko azakujyana ngo kuri za radio umucyo ngo azakujyana ngo indirimbo yawe uzagicuranga ngo kuri Yongwe TV ngo mu biganiro byose ngo n'ahandi hano kujya kugukoreshereza ngo video ibintu nk'ibyo ibyo byo byagenze bite ibyo ngibyo nabyakoze nese iyo ndirimbo ngenda kibaza ngo iyo ndirimbo kwa yaravuga ngo iyo ndirimbo ngo yarakozwe ngo imaze no gukorwa ngo nubu ngicanwa kuri televiziyo we niko yirego yavuga iyo yavuze yakozwe oya nayigeza ko ahubwo yavugaga ko iyo nari nsanganywe iyo yakinwe iyo ngo yakinye ngo kuri televiziyo ngo kuri iri ngo radio umucyo naho ngo banza waragezeyo ku mucyo rero yigeze kwigeze kujyayo ari kunyereka ati dore ahantu nzagukorera indirimbo ati ni studio yanjye nayo nifitiye tini zagukorera izo ndirimbo yaragiye kwereka studio ahantu runaka yego ubwo niho yahitiranye ati narahamweretse nyine ubwo nese iyo ndirimbo yo basi ibite n'igihe yari imaze yararebwe basi cyangwa se yenda yarakinwa ahantu hose yarera gusezeranyije ko izakinwa indirimbo yanjye nayo narasohoye se indirimbo nayo narasohoye n'ubundi ibyo yagezeho ni ibyayo yego na ruhare yabigizemo nibyanjye nta kintu navuga ngo yakoze ubwo uragiye umaze igihe runaka witegereje ko ibyo bintu azabikora nawe uriceye ushyize agati mu ryinyo nyuma byaje kugenda gute nyuma y'uko umaze icyo gihe kingana gutyo utegereje ko iyo ndirimbo izakurwa nikurwe nyine nahoraga mwibutsa nkaza no kumureba inshuro nyinshi uvuye iyo nuza yego mbonye bugeraho nyine mbona yuko nyine byarangiye na kintu agikoze njya kumurega ese mu cyifuzo cyawe wifuzaga ko azagusubiza ayo mafaranga cyangwa se azagukorera iyo ndirimbo bikarangira oya nifuze murega se nifuzaga ko yansubiza kuko byari byaramunaniye nese ubwo wabona umuntu mwaragiranye kontari irangiye ukaba ugikeneye ko abigukorera ibyo atagukoreye wifuzaga byabuze icyo gihe biba byahindutse ubushaka amafaranga yawe ukareba undi wabigukorera cyangwa mu kimwe ukanabyihorera ariko wabonye amafaranga yawe
Ariko none nago numva uburyo wende ushaka kuba warifasha ukajya kumurega kandi atarakubiye ko byamunaniye se yiza kubwira ko byamunaniye usibye kuba woramubonye ukabona ko oya byamunaniye ubundi twavugaga nene se nagije kumureba nk'inshuro zigeze muri 18 mureba ngo tugire icyo dukora bikanga ejo nkasubirayo ejo nkasubirayo birangira gute ariko uteguza ikigaru usubirayo bivuga ko nawe harandi mafaranga nawe byagiye bigutwara ku nk'amatiki n'iki byose maze urabyutse mu gitondo atereka njye kuri ribu njye kurega uyu mugabo yego ubwo wageze ubwo bakubwiye ngo nabyutse nateguye kujya kumurega nabyutse twaravuganye arambwa ati noneho amafaranga yawe uze nyaguhe mageze arayanyima yakubwiye ati ngwino nyaguhe ati ngangwe yo nyaguhe mageze arayanyima ayanyimye rero mitira kuri ribu yego ubwo se ubwo niba bagufashe nk'umwisukoro kubera ko nta n'ikintu cyagaragaza ko ayo mafaranga wayamuhaye byashoboka Hashize iminsi tujya kumva tumva ngo yongo yatawe muri yombi ndetse haza kumvikanamo abantu batandukanye yagiye arira amafaranga nawe urimo ariko wowe byagiye bibaho wowe wagiye ugarukamo mu kirego cye kenshi ndetse avuga yuko ngo iyo ndirimbo ngo yari muri studio sinzi nabwo ugeze ufata akanye se basi ngo muri coding wenda ngo niyo ndirimbo wenda nk'iminota nk'ingayo wenda muri coding wenda uvuga ati wenda yatinze gusohoka ariko yari yarakozwe aya nayakozwe nayakozwe nyine twageze muri studio ariko nta ndirimbo yakozwe ibyo bintu urabihamya neza twageze muri studio ariko yarakwereka studio gusa ngo ukumura akwereka ifoto yarayigiye arayinyereka mbese tumera nk'aba ishaka no kuyikora mbese tumera nk'aba recording yego ka record nk'aba nka sample indirimbo yari warayiteguye yanditse neza se byo nta kibazo nari nyifite dukora nka sample yayo noneho bamusaba amafaranga mbere yuko agomba kwishyura ibyo agomba kwishyura kugira ngo ibikorwa bikomeze niyo yabaha nuko byagenze nawe ati singomba kwicara ngo amafaranga yanjye nanjye umuntu ayanjye mbireba ubu mujyanye muri ribe ejo bundi baba baramufasha wumvishe umeze ute wumvishe ameze gute bigenze ute ibaye mu gihe wumvishe ko yongo yamaze gutabwa muri yombi azize biriya bikorwa bitandukanye yagiye akorera ushobora no kujya kurega umuntu ntabwo uba wifuza yuko baramufunga nta nubwo uzi ko baramufunga uzi ko baramubaza n'impamvu bamukubarize yego nakaba yavuga ati ndakwishyura ntabwo uzi ngo baramufunga wowe uzi ko ari ibintu byoroshye nyine bitaragera ku rwo rwego bikarangira bigeze ku rwego banamufunze uyu munsi rero njye mamenya neza ko ashaka kuba wenda yarakwikomye mu mwikomo wo kuvuga ko wamufungishije oya arabizi ntabwo yakwigwa nyikoma nese yakwigwa nyikoma kandi ari wowe namemukiye ni njye se wamuhemukiye ko ari wowe wamemukiye ubwo kuko ntiwari no guca wenda no ku nshuti cyangwa se wenda ku muryango cyane cyane ko afite umuryango nagiye kumurega mvuye kureba umugore we ubu n'umugore we arabizi arabizi ko ayo mafaranga wayamuhaye arabizi umugore we naramurebye ntangije kumureba arambwira ati ndamukubwirira birangira gutyo ntiyagira ikintu akora buracyanda ngo ndamureba arambwira ati ndi bukuhe igisubizo cya nyuma igisubizo ndakibura ubwo nuko byagiye bigenda nta buyobozi bw'ibanze bigeze ujyamo oya ntabwo ubwo wese uvuga ati ikirego cyanjye reka njyane muri ribu n'ubundi bamukurikirane uyu munsi yafunguwe yego ndetse no mu mafaranga bavuze ko agomba kuzatanga nafungurwa harimo 750,000 ariko bitazwi ngo bizahabwa uyu muntu cyangwa uyu n'uyu uyu munsi urumva ko agomba kuzogahita umwi agomba kuzagahita kwishyura nuko azaza mbwira ubuse ubwo numvishe atakamba avuga ko ari utunze umuryango ari we ushobora kuba yishyura amafaranga y'abana iki kandi afite abandi bana rera benshi ubu koko wizeye neza ko azaza agahita yabona ako kanya agahita kwishyura ibyo ngibyo byo kuvuga ngo afite abarera natwe turabagira natwe inshingano agira natwe turazigira ubwo rero ugiye uvuga gutyo ugatwara iby'abandi babikwako kuvuga ngo mfite abantu ndi kwitaho natwe tuba dufite abo turi kwitaho yego
Kuruvijoni bikomeye. Ubwo se ko cyo kuba namuha ari ubona yagujije ngiye. Ubona yagujije abari kuvuga ngo iki? Sinzi turi kurikira ku muntu nigeze kumva ngo ukuzi ari kuvuga ati ngo araho ngo bugingo ngo impamvu ngo yanganze kumukurikira ngo yamubonye ko namana afite. Namana. Ngo namana ufite rwose ngo bugingo ngo araho ngo arimo kurega wa mugabo ngo yongwe ngo yaciye kurenga avuga ko namana ufite rwose ngo ni wowe wabyivugiye. Eh. Baramaje ati kuki wari umaze gufata amafaranga warangiza ntumukorera ku muntu udafite imana. Arangije ati ngewe nabonye namano afite akurira amafaranga kandi ko kubyo ngibyo mu muntu wese udafanda ntago yaburi icyavuga kimamo ese ugashaka gusebya yongwe kandi nta n'imana ufite koko kandi iyo umuntu aguteye imbaraga ze n'amaboko iyo mpamvu ntago ifatika. Ujya gufasha umuntu ujya kumutumaho mukavugana mukagera iyo mwandi ku rupapuro rw'amasezerano ibyo byose uba warabanje kubireba. Ibyo rero kwari ukwidefanda urumva ko ibyo bidashoboka nawe. Ese wajya kwakira amafaranga mukajya kuvugana icyo ari cyo kibazo utarabanje kukireba. Ariko nawe ubanza wari unyotewe no kuba wagaragara kuri televiziyo no kukumva kuri radiyo. Ntabwo byari byo nari nyotewe kuko n'ubundi nari narabikoze. Urabikoze narabikoze ntabwo ari we nari kuba mbikuyeho. Ngo si ibyo bihumbi 500 ngo ubundi ngo waje witwaje miliyoni nk'eshatu ngo nazo wari kuzimuha kuko nibyo nari kuzikura he. Oya amakuru mfite avuga ngo yuko ngo ayo mafaranga ufite arenza rwose ngo hafi miliyoni eshatu waje usitwaje kashe uvuga ati izo miliyoni ntabwo nari kuzikura hehe. Ako bugi ko bambwiye ko ushobora kuba uri umukire ngo ufingwe ngo oya ni ukubeshya. Ni ukubeshya amafaranga se ava mu buhinzi. Waje kumenya ko promosiyo ihenda uravuga ati yewe rwose uyu ngwe ngomba kumukubita amafaranga kanyina mpaka umutwe abanyarwanda bakanyumva aho bari hose. Ntabwo ari byo gukina byo twari turimo wenda byo kuvuga ngo ni ukunyina ahubwo ibyo twari turimo ni ukugira ngo nsore n'izindi ndirimbo ni ubufasha we yari amaye nk'ubwitange bwe ambwiye ati ndi umuntu w'umupasiteri. Si ndi umuntu ubeshya ubwo urukumva ntabwo nayo nsanzwe namuzi. Ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ngo ni ukugira ngo nkunde nyinwe kuko n'ubundi naho nuruka n'ubundi nimba ari umuntu ufite akaradiyo ancaho n'ubundi ari ugucuranga ugahita wiyumva nanyura kubana nkasanga bari kuririmba indirimbo yanjye ko rero n'ubundi urumva yongwa atari yarageze ikintu akora ku bihangano byawe. Ntabwo ibyo ari wowe wabikoze. Erega wowe urukwitiranya iyanjye na iyawe niyo yagombaga kugukorera. Yego. Iyo yakoze rero naho igaragara nta n'ikintu yakozeho. Ngeyo niyo nikoreye ku giti cyanjye. Iyo ntabwo ugeze umwishyura ngo wakorere nawe promosiyo yawe. Iyo ni njye wayikoreye yari kuyikora promosiyo yararangije kuyibona se. Yari gukora promosiyo ibyo wari bukore. Nabyo nakoze. Wari warabikoreye promosiyo. Nanjye nagerageje promosiyo yabyo mu bushobozi bwanjye. Ubwo byo byagutwaye nk'amafaranga angahe byo? Narayibagiwe. Narayibagiwe. Amafaranga nagiye nkoresha narayibagiwe. Aba menshi ariko narayibagiwe. Ase mu buzima busanzwe ubundi ukora iki? Ndi umuhinzi. Umuhinzi mworozi abamushaka ahubwo ubwo wagurishije inka shaho ukagurisha ihene byose yarangiza akayijyanira. Uyu munsi urakeneye kugira ngo yasubize mu nka mu bworozi. Yego. Ubu se ubuko umaze iminsi kwa kwinjye nakubonye hashize iminsi nk'ibiri cyangwa itatu nkubona gutya kwa kubona ku macano gutya n'ejo nakubonye nuza ku rukiko wari uriyo. Yego. Ndibaza ngo uzavina hari uko kwishyuye. Atakwishyuye naguteze kuvina. Naje kumwegera ahubwo nsigaye nituriye inaha ubu naje kumwegera kugira ngo ndebe yuko ampa amafaranga yanjye natayama nzagomeza mwegere. Kandi naho turahazi. Ndahazi. Ntese i Kigali ko mbona ubuzima muri iyi minsi busa nkaho ngo bugoye cyangwa se buvunanye bubayihute. None se n'ubundi sinemewe kuvunika ndacyavunika nyine. Ubu utegereje umufungo wawe. Yego. Utawubonye uzaburi i Kigali. Nawe ubonye nzagenda nanunga ahubwo. Umufungo n'uburyo ibyo azajya tuzasangira. Cyangwa uzajya kuryama kuri ya televiziyo we n'ubundi. Yego. Wapida. Ntese utuye ahagana hehe? I Kigali, njyewe barambwiye ngo i Kigali ngo ushobora kuba ngo uri mushyashya.
ushaka kuba ngona n'ahantu henshi nguzi ariko ngo ikintu cy'ambere ukeneye nuko ugomba kubona yongwa kufunguwe ukandi ngushaka kuba ramuhaye ngo nimbabaza ariko tukibaza iso izo mbabaze nizikuraho ikiguzi cy'amafaranga izo mbabaze nuko kuba muzaganira mu kare buryo y'amafaranga azayaguhamo mu byiciro cyangwa se azahita yakwishyuramo bizategwa n'umwanzuro we azafata negereje igisubizo cye negereje umwanzuro w'ubundi muri make uko za ukora byitwaramo ni ukuzi ase wa mubabariye nubundi ko amafaranga nubundi ko yarangiye kandi ufite nandi ukamubwira ati yongwe rwose ndakugabije sarubwo yigeza anyaka izo mbabaze ese undi wazimuha kuri cyo kibazo ubwo uje umubwira ati ndakureme none yatwara rwose byese n'ibyese ya nawe na nese yigeza avuga ko atagira atayamo ese uwo mutima wawe ugira nicyo kibazo gihari kano kanya ahubwo we uwo mutima yawe ugira kuba yakwaka imbabazi yego agize uwo mutima icyo kibazo nicyo ahubwo wakwibaza we yawe ugira agize uwo mutima se agize uwo mutima wamukurira ubwishyu agize uwo mutima ubwo nyine ibindi twabivugana twabimenya nyuma ko umuntu utamuhereza ra ko umuntu utamuhereza nabi ikintu kidashoboka ubusigiye cyose maze ayo mafaranga arayatwaye ubu ngubu yaranungutse ubu yaranungutse yaranungutse ase ubwo ndumva rero wamuhimbabaze n'ubundi ku rukiko ntago nahageze ariko nabonye ikiganiro wakoze n'abaruzana ba Pastor Claude ku rukiko rero we yavugaga yuko amafaranga yanjye yemera gusa akurikije ukuntu yambabaje ati nemera no kuyamuha nka kuba n'inshuro zirindwi ari ibi byivugira ubwo rero negereje we umwanzuro we nuko azabyitwaramo yabyitwaramo ari hano hanze afite uburenganzira bwo kumvugisha ibyo nibyo negereje reka twihangane turebe ko uyu munsi rwose ndahari icyo wenda zibwira cyangwa se niba dukurikiye ku kiganiro cyacu tuzumve ko ibyo bintu azabikora nindi guhamagara Pastor Claude numve Pastor Claude we waramutse neza waramutse ninde nitwa Muhire ndi umunyamakuru kandi mu kiganiro rero uri Muhire w'igitangazamakuru kihe kuri Marisha Entertainment rero ihangane gato nk'iminota icumi yonyine nanjye ndi mu kiganiro ngwamagaye ndi kumwe na Bugingo Bugingo umwe wo kwa kwa Aposo Yongwe ihangane rero mwarwanya uruva kari mu kiganiro naye ngiye kumubaza uko urugendo kujya kugufata panuza ko cyangwa kumwakira yongo uko ruteye kugira ngo byo byose nawe tuze no kujyanayo rega nakubonye bya bimwongerera n'icyizere cy'uko ushaka kuba wenda wana mubuhora burana bubanza burarega yakiboshye ku mutima byashoboka ndumva rero byo byose twaza kugerayo tukareba uko bimeze mukanasuzanya buriya abantu buriya babyaye n'iyo ajyavuga ngo buryanga abagabo bapfa amafaranga cyangwa umugore ariko byo byose mwiciye mukaganira nk'abantu b'abagabo nzi neza ko mwabikemura byakemuka n'ubundi bintu ubundi nta kitashoboka bizanakemuka gira ijambo ugenera yongwe kano kanya ijambo namugenera ijambo namugenera namugenera iriye mvesera ibyo byose n'umugabo mugenzi wawe kandi buriya yego bishwanisha abagabo no umugore cy'amafaranga kandi mwapfuye amafaranga ariko ijambo namugenera nuko urebye nta kibazo dufitanye kihambaye nta kabazo gatoya kandi kare yakakemuka kandi kakemuka bitewe nawe ubwo muri make umwanzuro nuwe umwanzuro nuwe yego ubwo reka tutegereze tuzumve ndi cyazabitanga cyangwa se cyazabivugaho kandi nizera neza ko buriya Imana iza cinzira nziza yego reka tugushimire Bugingo kandi wakoze yego namwe murakoze